Apana kuniha, uvuga u a gake gake gake, ubundi ukamuterekera amaso neza, uri muri: "Hi chéri, chéri ndagukunda, chéri mugabo nkunda, mugabo wanjye." Ugatangira umuha neza igituba neza, ukagishyiramo, ukamunyongera buke. Apana kumunyongera akimara kwishyiramo, oya, urabanza ukagenda gake, warangiza ntugarame nk'ingurube, ugatangira ukamubwira ati: "Mugabo mwiza, ndashaka yuko ushyiramo umutwe wayo." Wa mutwe wamara kuwushyiramo, ugatangira ukayumva neza, ukongera ugakuramo cya gitsina. Wamara gukuramo cya gitsina cy'umugabo mu gituba cyawe, ukahita ufata ya mboro y'umugabo, ugatangira ukayikarisa neza. Iyo umaze kuyikarisa neza, ubwo nawe uri muri utaka, uri muri u a e gake gakenya, unakorakora ku mugabo, warangiza ugahita umushyiramo, ukavuga ati: "Chéri, ndashaka ko undongora neza." Ugahita ufata ya mboro ukayishyiramo, ubundi utangira ukamunyongera gake gake gakenya, ukamwegereza cya gituba, ukimwegereza. Wamara kukimwegerezaho gake, ukongera ugasa n'umubwira ati: "Shinga amavi." Namara gushinga amavi, ugahita afata icya gitsina cye, ugatangira ukamwegereza. Ubundi wowe umugore ugahita ufata mu mahano, ukafata umugabo, ukagenda umunyongera bukenya buke, umuririmbira, amutekereza amaso, umuririmbira neza neza, ku buryo n'umugabo nawe ahita yumva abishaka, ati: "Mbona ndashaka kunyaza." Abagore, ikintu cya mbere, ugomba kugira isuku ku gitsina cyawe n'igitsina cy'umugabo. Warangiza, mu gihe mugiye kubonana n'umugabo, uba wamwiteguye bihagije, umwiyumvamo nawe akiyumvamo. Ukirinda kubwira umugabo umushiha, kuko ubwenge bw'umugabo buba hafi cyane. Ugatangira mugakuramo imyenda, ukajya ku mabere ugakarisa. Wamara kumukarisa, nawe akagufata akagukarisa. We mugore, wirinda gufata umugabo mu mutwe. Burya ufashe umugabo mu mutwe, ubwenge na kima bihita bicika ku gitsina. Ugatangira ukamubwira neza, muganira, museka, muri story nyinshi zitandukanye. Nawe uba ushaka utuntu two hirya kugira ngo dushimishe umugabo wawe, nawe uryoherwe mu mibonano mpuzabitsina. Warangiza ukabwira umugabo: "Mugabo nkunda, ndagukunda pe, uzi ukuntu nagushaka cyane." Warangiza wowe mugore ukamukarisa neza, ukava ku ibere, ukamanuka ukajya ku gitsina cye. Wamva ku gitsina cye, ukamwiyumvamo, utangira umwiyegereza. Wamara kumwiyegereza, umugabo nawe aba ubushagara burimo buragenda buza. Warangiza ukamusoma. Wamara kumusoma, umugabo ukongera ukamwiyaka gatonya. Wamara kumwiyaka gatonya, bamwe ati: "Chéri, ndashaka yuko undongora posture iyi." Umugabo ati: "Se iyihe chéri?" "Njye ndumva ko uyu munsi nshaka ko unyaza." Ukakunyaza nk'iminota nk'itanu. Ya minota 5 yashira, ugahita ubwira umugabo ati: "Chéri, ndashaka ko undongora uri hasi, njye kujya hejuru." Warangiza umugabo ukamurongora, igitsina cye ukakishyiramo byo, ubundi ukamunyongera neza, ukamunyongera ujyana hirya, ujyana hino, umanuka hasi ku ruhande. Uko bandika 8, ntabwo mu kwandika 8, ukamuha igitsina neza. Warangiza posture ukayivaho, ukamubwira ati: "Chéri, urananiwe, ndashaka ko unkora posture iyi. Urashaka iyihe?" Ukamukora posture yo kunama. Buriya posture yo kunama, wowe mugore. Uba wateguye agatapi ku ruhande n'agasome ku ruhande gasa neza, warangiza ukunama, wamara kunama ugahina umugabo akayigushyiriramo neza, ubundi ukajya umuzamuramo hasi hejuru, apana kumushyiramo umwiyaka, ukimwa ukimusiga neza, ukimwegereza. Warangiza iyo pesiteri wakumva uyihaze, ugahita umubwira ati: "Chéri, ndashaka ko ukura kariya gatebe, kariya gataburete," ukakazana, ubundi umugabo akakicaraho. Yamara kukicaraho, wowe warangiza ukagenda ugahita umwicara hejuru, ubundi umugabo akakunyaza, nawe ukazimuha zose neza uko zakabaye. Warangiza we mugore ukamubwira ati: "Mugabo, kabisa uranyemeje, ndashaka ko unkorera posture iyi." Mukicara, wamara kwicara n'umugabo mwese mwicaye, ugafata ya maguru yawe ukamushyira ku rutugu. Abagore, iyo uzi kunyongera umugabo, ntabwo umunyongera ako huti huti, utangira bukeya, umufata ku ibere mu gituza cye, ukamubwira ati: "Chéri, ndagukunda cyane." Umunyongera buke, gahoro gahoro, mukuganira, mutera story. Mwamara gutera story, warangiza ukamubwira ati: "Ngenda ndashaka ko ushinga amavi." Mugabo, igitsina cy'umugabo kiri ku gitsina cy'umugore, ubundi ukamufata mu gatuza, umunyongera bukenya, umumanura hasi, ujyana hirya hino, uzamura, uyizamuriramo, mujyana hirya no hino. Warangiza umugabo ukatumubwira ati: "Ndashaka kunyaza." Iyo umugabo arimo kunyaza umugore, ntabwo akunyaza ucecetse umeze nka mayiti. We mugore, arakunyaza, we mugore ukavuza induru, ukakimwe, ugatandaraza, ku buryo akaguru kamwe kaba karimo hirya n'akandi kari hino, ubundi ukazimuha neza, ubundi akaba ari igitsina arimo kureba gusa.